nari ngiye kubitsa amafaranga mbanyohereje kuri nomero yawe ndibutsa hari ayo waba ubonye. none se urambaza iki ubundi imbere na mbere kugira ngo umenye abo batekamutwe nuko abo batekamutwe baguhamagara bakubwira ngo ukande imibare cyangwa se ugire igikorwa ukorera kuri konti kugira ngo agire igikorwa kibera kuri konti yawe nuko ugomba gukanda imibare. Ndetse nanone ubundi buryo bashobora kubona kumenyamo umutekamutwe nuko rimwe na rimwe abahamagara abakanga cyangwa se abashyiraho pressure, nimudakora ibi n'ibi ngibi nimero zanyu turazifunga. Ngira ngo rero ubutekamutwe hari ubutekamutwe tugenda tubona nka mobile money, hari ubwo abakiriya bacu baduhereza, ndetse hari n'ubwo natwe tugenda tubona muri rusange. Ngira ngo natangira mvuga ku butekamutwe tugenda tubona, harimo aho abakiriya bacu batuburirwa bahamagawe, ababahamagaye bakiyitirira ibigo runaka yaba ibya leta, ndetse natwe nk'abakozi ba mobile money bakatwitirira, cyangwa se abakozi ba MTN bagahamagara abakiriya bacu bakababwira yuko hari nimero nyinshi zabaruyeho, ndetse zimwe muri zo zikaba ziriho zikorerwaho ubutekamutwe, bakabasaba yuko mu by'ukuri bafasha gukuraho za nimero. Iyo rero hari igihe ushobora kugwa mu mutego wo kubahereza amatwi ukabumva rimwe na rimwe, kubera ko nk'abanyarwanda muri rusange twanga umugayo wo kuba twagwa mu bikorwa bigize icyaha, harimo n'ibyo ngibyo nayimvuze haruguru. Rimwe ukaba wagwa muri uwo mutego wo kubahereza umwanya bakagusaba gukanda imibare, aribyo nakwita long string, bakagusaba gukanda imibare myinshi, ariko mu by'ukuri wareba iyo mibare bari kugusaba gukanda ugasanga iyo mibare irakuganisha mu guhindura umubare wawe w'ibanga, ndetse no gukura amafaranga kuri konti yawe uyajyana ku yindi. Si ubwo buryo bwonyine rero bakoresha, hari n'uburyo bahamagara none bitirira abakozi ba mobile money cyangwa se MTN, bakakubwira yuko bashaka kuzamurira inguzanyo ya Mokash. Iyo nguzanyo ya Mokash rimwe na rimwe iyo uguye mu mutego nanone ukabemerera, bakubwira nanone gukanda ya mibare. Cyangwa se ubu noneho kubera ingamba nyinshi twagiye dufata nka mobile money, harimo gukuraho za message za ubutumwa bugufi bukubwira yuko wakiriye cyangwa se wohereje amafaranga buza kuri telefoni y'umuntu. Ubu mobile money na MTN yakuyeho kuba wafata ubwo butumwa bugufi ukabwohereza undi mukiriya, aribyo nakwita forwarding cyangwa se kubuhererekanya. Ubu ngubu urebye ubutumwa bugufi abo bajura cyangwa se abatekamutwe bakoresha bohereza abakiriya bacu, rimwe na rimwe usanga ari ubutumwa bugufi burimo icyo twakwita broken English, cyangwa se budahuye n'ubutumwa bugufi twe twohereza abakiriya bacu. Kandi nanone iyo ugerageje ukareba ubwo butumwa bugufi nka mobile money na MTN, sender ID yacu ni imwe irazwi yitwa M-Money, cyangwa se ububiko bwakira ubwa butumwa bugufi muri telefone bwanditseho M-Money, ni M akarongo money. Ubwo aho ngaho niryo zina ryonyine riza hejuru ku bubiko bwakira ubutumwa bugufi bwohereza, cyangwa se bukumenyesha ko wohereje amafaranga cyangwa se uwayakiriye. Kandi nanone iyo urebye ntabwo ushobora kuba wafata message cyangwa se wabusubiza ubwo butumwa. Tuvuge ugiye kwandikira umuntu ubutumwa bugufi, ngiye kwandikira umuntu bisanzwe, ushobora kujya ahantu hariho handitse reply cyangwa se gusubiza ukaba wabusubiza, ariko kuri ubwo butumwa bwacu ho ntabwo ushobora kuba wabusubiza. Rero ni muri urwo rwego rero mobile money yafashe ingamba yo gukuraho kuba wafata ubwo butumwa bugufi bwacu ukabuhereza ukabusangiza umukiriya wacu, ndetse dushyiraho nanone n'uburyo tworohereza abakiriya bacu uburyo bashobora none kuduhereza ibibazo. Mbere ubundi twagiraga channel imwe yo gutanga ibibazo y'100 ukaba wahamagara 100, ariko twaje gushyiraho noneho website aho ushobora kujya kuri website ukandika, cyangwa se ukajya kuri Google cyangwa ukandika browser yose umuntu ashobora gukoresha, akandika report momo fraud. Icyo gihe arajya kuri website yacu akaba yaduhereza ikibazo tukagikurikirana.
cyangwa se nanone ubu nanone twashyizeho nanone nimero ya WhatsApp, aho umwihariko wayo aho n'ababana n'ubumuga bwo kutumva cyangwa se kutavuga bashobora gukoresha ururimi rw'amarenga bakatwandikira ibibazo bahuye nabyo, yaba n'ubwo butekamutwe burimo, noneho tukabikurikirana. Nanone rero twagiye dushyiraho izindi ngamba, harimo nko gufata za nimero zakoreshejwe mu butekamutwe tukazikura ku mirongo ndetse zose tukanazihereza inzego zibishinzwe, zikaba zakurikirana abo batekamutwe. Ndetse n'ubu iyo bibaye ngombwa yuko umukiriya wacu tuburirwa cyangwa se akorerwa ubutekamutwe, iyo aje cyangwa se aduhamagaye, tubasha kuba twamukusanyiriza ibimenyetso bigaragaza yuko yatekeye umutwe, ndetse nanone haba hari n'amafaranga tubona yuko akiri kuri konte z'abo batekamutwe, tukabasha kuba twayahagarika tukayamusubiza, ndetse n'aba batekamutwe nimero zabo tugakusanya ibimenyetso bigaragaza yuko bibye uwo mukiriya wacu, tukabimuhereza akabasha kuba noneho yabijyana kuri RIB, bagakurikirana none uwo mutekamutwe. Si ibyo gusa, ubu nanone twabashyiriyeho uburyo bwo kubasha kuba bakwisubiza amafaranga noneho mu gihe bibwe, aho mu gikorwa ari igikorwa cyo kwisubiza amafaranga, ngira ngo nakivuga ni ugukanda akanyenyeri 122 akanyenyeri 7 akanyenyeri 3 urwego, bakabasha kuba batangiza igikorwa cyo kwisubiza amafaranga noneho mu gihe habayeho batuburiwe cyangwa se bashaka gusaba cyangwa se gutangiza igikorwa cyo kwisubiza amafaranga. Ngira ngo mu rurimi rw'icyongereza ni initiating a reversal, aho bashobora gukanda nk'uko nari mbivuze haruguru akanyenyeri 122, bahita babona bajya ku cyiciro cya 7 cyangwa se step 7, bakabona aho ahanditse initiate reversal cyangwa se gutangiza igikorwa cyo nako pending approvals, ibikorwa bitari byanozwa. Noneho bakanda kuri iyo 7 bakinjiramo, babona ahanditse kuri step 3, bajya kuri step 3 bakabona ahanditse initiate reversal cyangwa se gusaba gusubizwa amafaranga. Nanone usibyo ngibyo gusa, mobile money na MTN twagiye nanone dushyiraho izindi ngamba zijyanye no kuba twarinda abakiriya bacu ibyo bikorwa by'ubutekamutwe, harimo nko gukurikirana tukamenya abo batekamutwe aho uburyo bakoresha, ndetse tukanabatangariza binyuze mu bikorwa nk'ibi ngibi by'ubukangurambaga, aribyo nakwita public awareness, aho tujya ku maradiyo akenshi na kenshi buri cyumweru tujya kuri radiyo cyangwa se tukajya kuri televiziyo tukerekana uburyo buri gukoreshwa n'abatekamutwe, ndetse n'uburyo wabwirinda. Abo batekamutwe mubirinde, mubime amatwi. Murakoze cyane.